Papa, ibintu mujyi uva widuhiraho. Papa, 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 genda kwiga. Uramuzana, papa, uramuzana, uramuzana. Utubuza agenda tuduteranyije, papa. Abademuji, abademuji. Karame muzehe. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Mukomere. Mwiriwe mute? Ndaho. Ni amahoro se? Amahoro, izuba ryanyishe, ryacanye. Urugendo rwabaye rwiza se? Urugendo rwabaye ruhire, ahubwo mwene akaramugi. Wa muhungu we agiye kurongora. Mbese aragutumiye? Yampaye ajya kubyita. Ngo ni kade. Iyi? Kade, umwe ngo ni kade cyangwa ngo ni ubutumire. Ubutumire, yawumpaye. Ahubwo agiye kurongora. None se ubwo bukwe buraba uyu munsi cyangwa buzaba ikindi gihe? Simbije, ngo ari mu meshi ari imbere. Ariko burahari. None se ubutumire yaguhaye burihe ngo tubusome? Nakanywesheje itabi. Ariko yantumiye. Ariko muzehe nawe urananiwe kabisa. Nakanywesheje itabi. None se uba ko wakanywesheje itabi, tuzamenya ubukwe buzataha ryari ngo tubutahe twitegure n'intwererano tuba Umubanyi wanjye se ntongera bimubaje. Ngo bizagenda bite? Ajya buriya barabisoma biba byanditseho. Biba byanditseho itariki, uko ubukwe buzataha, aho buzabera, hanyuma nawe ukitegura intwererano, umuntu agakaraba, akisiga, agashaka utwenda two kwambara, utwo dukweto umuntu akadutera shiraje, agakote umuntu akagahanagura kakamera Cyari neza. nshasha. Ukagenda oya. Cyari nshasha. Wageze inkweto uzashaka Yishe, agasigaho. zo mu bukwe. Noneho ese ntekereje uramuvuna mpeta ubona mushi ntarongora ntagira ate abandi bangana bari gushaka. Jya muse ntarabitekerezaho, ubura nabitekerezaho azabitubwira. Bareba najya. None se ubu ko atari weho wajya kumusabira umugeni we atamukweretse? Habuje inkwano. Ntabwo twazibuze, n'inka turazifite n'amafaranga arahari, yewe ntabwo twabura ikintu cyo kumushakira umugeni, ariko we atarabitekereza ntabwo wabimutekerereza. Utwo wagira ngo ari nk'ibivumvuri none katabitekereje nta bwonko afite. We azabitekereza kandi niba byamujemo umuze azabona bikubwiye. Ntugatware umwana jugujugu, ibintu byose ubitware huti huti, ibintu byose jya ubiha umwanya wabyo. Ahubwo rero wari usanze hari ahantu ushaka kujya. Yeee. Nashakaga kujya mu nama y'itsinda. Hajya n'uyu munsi mujya. Uyu munsi ntuzi ko aribwo tujya Amajinga kwicara? y'abashaje narabyibagiwe kare. Nibwo tujya kwicara mu itsinda, ubu bantegereje, amasaha agiye gushyika, ndi kubona biri saa 8. Kandi twicara saa 8:15. Gira ugeruke, gira ugeruke. Ubwo rero iyo minota ngiye kuyigendamo kugira ngo ndebe ko Kano karashe meze neza. umwana Ntabwo nawe nabuje, aba yazereye, aba yagiye, ubu nawe nibwo aba agitaha. Ijana ni menshi, ijana ni menshi. Ijana ni menshi. Baramwera Reka gatanu, ngende baramwera turi gatanu. Ubwo ibindi byagemutse turi buze kubivuganaho. Ntacyo. Nta kibazo muzehe, rwose ni ukuri. Njye mu rutoki ndeba agashangara. Ninywera itabi. Oh. Chérie, rero mu rugo rero bye ni ahangaha. Yego, urakoze. Oh, baby, wahabonye? Ntacyo. Wahabonye ute se? Wakize iki se? Oh, nzi nkuze ariko amazi ubwo niyo ya mbere wumva ushaka. Ndumva mfite akanyota nyine. Ako ni akadivayi umuntu yakazana akaba ariko. Amazi, mpa amazi yewe. Aho nareba niba ariyo ushaka nkabikuzanira. Kirere katazara. Hano hantu ni heza. Chérie katinzera. Niko mwa. Yego. Bite? Ni byiza. Meze neza. Muraho. Muraho neza. Yego. Nanjye ndi. None se? Ko wicaye aha ngaha? Kugendwa n'iki? Ko nta kumenya Rwanda? Yewe. Ndi hariya hirya turabituranye. Njye gusa ni chéri wanjye. Jemuri i chéri wawe? Inka rero i chéri wawe? Yego, ni chéri wanjye. Abeje abapfubusha jemuje ni chéri wawe? Ni chéri wanjye. Ubwo uri umukajana? Byiza, turakwishimiye, ndakayaba rwose gashinje neza. Uri umwana mwiza. Urakoze. Yaba n'umutima wawe ugereye gutyo. Oh, ni byiza rwose. Nta kibazo. Agatabi kanjye karapfuye. Jemushi rero uratomboye, uratomboye, nta hantu wabona umusore nk'uwanjye Jemushi. Nyine ndamukunda. Jemushi uramukunda? Ndamukunda cyane. Jemushi uretse urumogi yinywera, kandi nabwo anywa gakeya gakeya. Noneho ikintu namurinje nkabona agiye kugishobora ni uburaya, ashambana nka kabiri mu kwezi. Hanyuma ikintu cyamunaniye kuba ibinini byashida, abinywa gake gake, abinywa nabi, agashiba, ejo akabinywa. Ariko turakwishimiye mu muryango rwose, turakwishimiye, yaje ubyare hungu n'akobwa. Kandi shida afite irakomeye, yanduye, ntabwo warenje imyaka 30. Ubwo turakwakira, wumva wisanzura, wisanzura hano kwa Kamasha, nta kibazo. Ariko uri kunyuma ngira ngo urifoto ubwiraga hungu wanjye ni imfura. Ubwo umukunda umuzi mujabana. Oh chéri, dore amazi nari nyazanye. Yaje ngaho, mwareka mbareke mbe muganira. Papa, wari waje se nawe? Nari mbonye umushyitsi yicaye aha, bari kumuganiriza, ariko mbe muganira. Oya, nta kibazo. Oh. Chéri, papa se umubonye? Uyu ni muzehe wanjye. Namubonye. Mwaganiriye cyangwa akubwiye nabi ko mbona uhise urakara? Ntabwo ambwiye nabi. Ese ko urakaye? Dore amazi nari nyazanye iyo mwa. Urakoze. Nari nitegereje. Ese ko urakaye, habaye iki kandi? Ubwo chéri, ntacyo nakubwira, sibyo? Ni biki se kandi, habaye iki? Muzehe hari ikintu kibakubwiye? Kibi? Hari ikibi se ahubwo ukeka wumva yambwira? Ah no, njyewe nta kibi Ese nikeka. kuki wumva ko nta kibi wikeka ko wumva ko nta kibi? Ikibazo ni uko mbona urakaye kandi usigaye wishimye. Hari ikibazo gihari se? Niba uzi ko nta kibazo gihari se, ukwikeka ikibuye? Oya, nta kibazo, ni uko mbona njyewe usigaye wishimye, nkabura kwa mba muzehe yakubwiye nabi, simbizi rero. Nta kibazo, ntiwazansubiza. Oya, nta kibazo. Urwaye se? Hmm? Urwaye sida? Njyewe se? Gusa hari undi muntu turi kumwe? Oya, Telefone se? ibyo bya Nese niba utarwaye sida, oya wigire, niba utarwaye sida unywa itabi? Ntabwo wamamaza itabi. Njyewe ku myaka yanjye 20 nywa itabi? Ariko koko ntabwo abahungu b'imbwa babura. Abahungu b'imbwa ni njyewe se? Asibe ibyo bintu wabikuye, ibyo njyewe ndumva ntazi ari kubivana. Papa warakubeshyera. Papa nakubwiye kariya gasaza man. Karagasaza ahubwo se, uri muntu ki? Uri muntu ki? Ubwo ngubwo Yego wamana. Ni ukwabona bagenda n'amapantaro, eh. Yego wamana, ese bébé, habaye iki? Oya, no ku maso biragaragara pe, no ku Habaye maso iki? biragaragara. Ibyo bintu byose akubwira arakubeshye pe. Nuko arakoze, arambeshya. Arakubeshye rwose. Reka da. Nese ko arakubeshye ubyizera neza, ukumva ko umubeshya? Papa wawe aranzi hano se kugira ngo ajye kumbeshya? Nanjye ubwo ntumiwe, sinzi impamvu ugiye yakora ibintu nk'ibi ngibi. Basi uzajye kwipimisha ahubwo, hashobora kuba hari Nipimisha iki se kandi? Nta sida urwaye? Njyewe rwose ndi umwere, njye nta sida ndwaye. Biragusa. Cyane rwose. Ahubwo ibyo bintu byose papa rwose aba avuze, njyewe sinzi, baraduteranyije. Njya ko njye nta sida ndwaye, ibyo by'amatabi nywa, reka reka. Kankubwize ukuri, nigeze kubikubazaho mbona nyine nta ariko kankubwize ukuri, ihangane uboroke nimero yanjye, ntuzongere kumpamagara. Ibyo Ibyo ni ibyo bintu kumva ibyo bintu Ndakubwiye ngo wabinkora? Wumva ikinyarwanda? Rwanda cyumva Ay, papa gera. papa arakubeshya izina rye ni ukuri kw'Imana. Nuko arambeshya. Nuko arakubeshya ariko ibyo Mbabarira nigendere. Ah, si baby. Mbabarira abandi ba baby bazaba abantu Wambabarira. baguze. Girayo we n'undi munsi. Sasa ndakica papa, ndakica. Nje minyone gena nta na sida mwanduje njya mu kuyigurirwa jyenyine gasaza nifata ndahita mwica. Niko Demuji, niko. Handaye. Hano barihuje. Aje niko. Kacabi kaje kagiye. Kimukobwa yari mwija. Kuja mukajana mwija. Ko Demuji ramutesha. Papa, ibintu mwagiye wadutsinze. Umva, widuhiraho. Ngenda papa, ngenda kwica siba. Siba, ngiye ibintu mwagiye. Umva, We nigashanye. Nikuna. Eje. Jya umwana agera. Demujijane. Demujijane. Papa, papa. Abantu mwana. Papa, ngenda kwica. Uramuza papa, uramuzana. Utubuza agenda. Tuduteranyije. Papa. Urubyiruko meze neza se? Mu kanya twaganiraga ngo cyarya wowe. Nyine twaganiraga ku bijyanye n'abangavu, nyine ukuntu twakwitwara batadushukashuka. None se bya bikoresho mujya mukenera mu isi yanyu mujya mubibona uko bikwiye cyangwa se hari ukuntu mujya imbogamizi yabyo? Turagerageza kubishaka. Okay, nta kibazo, uzagira ikibazo azajya atumenyesha njye nk'umukuru w'urubyiruko uko bimeze. Nta kibazo. Ahubwo usanga ndi kumva urusaku twari ni Nanjye ndi kumva rusundi cyahawe. Nimureke. Twajya tukareba, nta kibazo. Nimureke tugende kureba. Ubundi nka buri muntu nkamwe Ikintu cyarananiranye kirirwa kijya aho ngaho. Muze uramugarura, uramugarura. Kwisha bishobora kubyara. None se Wagira bakagukubita kuri wowe. Muzibe. None mwene ndi watumye. Namwe nimutekereze. Wavuga wowe wagiye ugaruka. Amukubita se uyu nguyu ni papa. Iki ngiki nta n'ubwo Wagiye witonda ubundi. Minyone uramugarura. Abana bubu, abana bubu. Intore yagize ati. Kandi ubwo Muze araduteranyije. Naguteranyije muze. Urabona kiba kitanyweye urumogi. Gisigaje no kwirukanka mu muhanda. Kiba cyanyweye urumogi iki ngiki kiba. Katwumvikane, ni ukuvuga ngo tuje kubakiza siko meze, ndabona uburakari bwagabanutse, mureke twumve ikintu bari bari gukora. Ubaje, ubaje abakobwa. Ntabwo uzi ko bagufungura. Katwumvikane, ni ndi umuyobozi w'uyu rubyiruko wo muri aka gace, kora tuza twumvikane. Ubundi umuntu nk'uyu w'urubyiruko wese yakajya. Ahubwo nanjye Urubyiruko dupfuye, murabizi. Impamvu urubyiruko rwose rutataha, ahubwo baba bagiye mu nzoga. Ni ukwirirwa kirindagira Muze kujya mu Noneho Utagera kuvuga kuri papa wanjye nani. Noneho Umukobwa nawe ni kambere umva muze inyuma gatoya nawe gere inyuma twumve ikibazo cyabo, nawe kandi musore ugabanye uburakari kubera ko hano Ndamwica. kubera Nta ko kibazo, nta kibazo. nk'ayo magambo yo gushya yonyine. Nta kibazo. Ahubwo uzi ko ndi kumufata rekodi. Watubwira ikibazo cyanyu. Sobanura, sobanura. Ese rero mwa bantu mwe, reka mbabwire. Mu rubyiruko turorongana. Ibintu muzankoreye namwe ni mwebwe. Mwagakubita kano gasaza. Ibintu bigatuma nimuceceka tubwire. Mureke araze ku ntego vuba vuba. Mwagira tubwire vuba kubera ko n'undi turamuzi ko ari ururara. Atumije minyoni agenda mani nta n'ikintu amaye. Minyoni zo Gisore wanjye mwabintu mwasa. Ariko rero hanumvishe amajwi. Uzi ibintu dukoreye. Uzi ibintu nkoze. Nimureke mbabwire, niba umuhungu mutanaruzi ni ururara byararangiye. Kirane, Icyo ni wowe rwego rwego hejuru. Noneho mureke twumve ku ruhande rwa muzehe. Umuhungu wawe ibyo avuga byaba ari byo cyangwa umuhungu wawe ibyo avuga ni byo? Ya miliyoni ngo miliyoni agenda. Kakiri gatoya amenye ko imvura yabaye shida arigendera. Kinarwaye afite iki gihugu cyawe. Ibyo muze ndi kumva byo ni byo cyangwa Uzura umuryango we aragura urumogi. Widuhira, widuhira, kingura urumogi. Muze. Ziba. Byose ndi kubifata rikodi. Uru rugo turahamagareza polisi. Umva musore, kamugira inama. Reka mwumvaga, mwumvaga. Ugomba kuza mu nama y'urubyiruko. Uzi ko barimo baragufata rikodi, barakurega, barakurega. Ni ngombwa nimba umuntu arwaye neza aho umuntu ajya kubisinya kuri sheri wawe koko. Ugira agomba kuvuga cyangwa ngo mwandutse rero. Batumvikane. Ahubwo muzaje mu nama. Ngiye kujambara abana b'u Rwanda mubona. Urwo ruhungu umuntu yawe. Muze rero na timu yanjye y'urubyiruko nyoboye twumvishe impande zombi. Nawe ujya uvuga cyane, ntabwo numva neza uvuga. Muzehe, twumvishe ku mpande zombi, ari ibyo uvuga n'ibyo umuhungu wawe avuga. Wa musore, reka tugarukeho. Wenda reka twemere ko umusaza yavuze ibintu si no kubeshyirwa, wenda urabikora. Utemerewe kuvugira mu bantu wa muhungu. Na wenda ntabwo yakubeshyera. Hari igipapuro cyo kwa muganga cye kiriho yuko arwaye shida. Hirya hirya. Nimucishe make tuganire. Nimucishe make tuganire. Reka twumvikane, ntabwo ari ngombwa. Baraguceka nugomba. Wa musore we, cisha bugufi. Nta kibazo. Tukugire inama, siko bimeze? Tugire inama. Mugire inama yuko nk'urubyiruko wakitwaye. Njye ndabona uracyari muto, ufite imbaraga, wakora ibintu bitandukanye. Yakorera igihugu.